Tubayikaze muri amakuru arambuye mu gihe cy'ukwezi kwanjye bienvenue le tamtus. Tuyahereye kwerekanye n'ubanye n'amahanga ibihugu by'u Rwanda na Mozambique kuri uyu wa gatatu byinjiye mu bufatanye buzatuma bikorera ku mpande zombi batangira kubyaza umusaruro amahirwe y'ubucuruzi n'ishoramari aboneka ku mpande zombi. TV uwayafatanyije na Safari Desire. Kugicamunsi cyo kuri uwa gatatu ku cicaro cy'ikigo cy'igihugu cy'iterambere RDB Rwanda rwakiriye itsinda ry'intumwa za guverinoma ya Mozambique aho zaje kwirebera amahirwe y'ishoramari n'ubucuruzi ari mu Rwanda ndetse no gushishikariza abikorera bo mu Rwanda gushora imari muri Mozambique. Ni ibiganiro byasojwe no gushyira umukono ku masezerano y'ubufatanye bugamije guteza imbere ubucuruzi n'ishoramari. Amasezerano yasinywe hagati y'ikigo cy'igihugu cy'iterambere RDB n'ikigo gishinzwe ishoramari no guteza imbere ibyoherezwa mu mahanga muri Mozambique Apex. Umuyobozi wungirije wa RDB niyo nkuru Zefani arasobanura inzego zizibandwaho ku ikubitiro muri ubu bufatanye. Harimo ubwo buhinzi ndetse no kongera umusaruro uvuye ku buhinzi, hakazamo n'ibijyanye n'ubucuruzi ndetse hakazamo n'ibijyanye n'ubukerarugendo, none urundi rwego turi kurebaho. Ikindi hakazamo ibikorwa remezo birimo nka energy cyangwa se umuriro ndetse n'ibindi bijyanye no guteza imbere abikora ku giti cyabo. Ni ukuvuga ngo igikorwa cya mbere rugero tuzahita dushyira mu bikorwa kijyanye n'amasezerano twasinye ejo tuzabonana n'aba rwiyemezamirimo mu Rwanda, uriya mugenzi wacu muri Mozambique twasinyenye nawe muri Apex abanyuriremo ese amahirwe y'ishoramari hari naya. Ariko na nyuma tuzajya muri Mozambique naho abaho tubabwire ngo niba ugiye gufungura ikigo gikora ubucuruzi process ni iyi ngiyi ndetse niba ushaka gushora imari rugero muri sector runaka dore aha mahirwe ari ku buryo byorohereza bifasha ibijyanye n'ubucuruzi ndetse n'ishoramari hagati y'ibihugu byombi. Umuyobozi w'ikigo gishinzwe ishoramari no guteza imbere ibyoherezwa mu mahanga muri Mozambique Jirida Consesao Biles avuga ko impande zombi zizungukira muri ubu bufatanye, ariko by'umwihariko agashishikariza abikorera mu Rwanda kubyaza umusaruro isoko rinini ryo muri Mozambique nk'igihugu gikora ku nyanja. We can bring investor from Mozambique that can also do partnership here. Dushobora kuzana n'abashoramari bo muri Mozambique nabo bagafatanya na bagenzi babo ba hano mu Rwanda bagakora ibicuruzwa byoherezwa mu mahanga. Mwibuke ko turi muri SADC, bityo bifuza gushora imari muri Mozambique bagomba no gutekereza kuri iryo soko ry'akarere, kuko gushora imari muri Mozambique bizabaha n'amahirwe yo kugera ku isoko ry'ibihugu duturanye biri mu muryango wa SADC. Bazanungukira ku yandi masoko manini tugeraho bitworoheye, kuko kugeza ubu tugera ku isoko ry'Uburayi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubuyapani n'ahandi. Kandi nk'urwego rushinzwe iterambere ry'ishoramari turahari ngo tubafashe kubona ibyangombwa bakeneye kugira ngo bashore imari babyaze umusaruro ayo mahirwe ahari. Mu bayoboye itsinda rya Mozambique riri mu Rwanda harimo Minisitiri w'Inganda n'Ubucuruzi Carlos Alberto Fortes Mesquita ndetse na Omar Usman Momade Mita, umujyanama wa Perezida Felipe Nyusi. Iri tsinda rije mu Rwanda nyuma y'uruzinduko Perezida wa Repubulika Paul Kagame aherutse kugirira muri Mozambique mu mpera z'ukwezi gushize kwa Nzeri, aho ibihugu byombi byanashyize umukono ku masezerano y'ubufatanye mu bucuruzi n'ishoramari. Umuyobozi wungirije wa RDB niyo nkuru Zefani avuga ko ibyatangiye gukorwa ubu biri mu murongo w'iby'inzego z'ibihugu byombi zasabwe n'abakuru b'ibihugu byombi muri urwo ruzinduko. Umukuru w'igihugu cyacu yagiriye urugendo, abakuru b'ibihugu byombi baduhaye umukoro kugira ngo umubano mwiza uri hagati y'ibihugu byacu dukoreshe ubuka byose n'abikorera ku giti cyabo babashe kubyaza umusaruro. Ni ukuvuga nk'uko bivuze mu urugendo rwarabaye, ariko noneho tugomba gushyira ibyaganiriwe mu bikorwa. Ibi rero nibyo turi gushyira mu bikorwa tugira ngo n'abikorera babashe kubyaza umusaruro. Kuri uyu wa kane intumwa za Mozambique ziragirana ibiganiro n'abikorera bo mu Rwanda mu rwego rwo kubashishikariza gushora imari muri icyo gihugu cyo mu majyepfo y'umugabane wa Afurika. Divin Wayo, Televiziyo Rwanda. Naho makuru yerekeranye n'ubuzima, ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe ubuzima ryemeje ko abana bakiri bato bo ku mugabane wa Afurika bagiye gutangira guhabwa urukingo rwa malaria mu minsi ya vuba. Nyuma rero kwemeza ko amageragezwa yose yakorewe uru rukingo yagaragaje ko nta ngaruka rugira kandi rukingira ku kigero cyizewe indwara ya malaria. Kuri telefone igendanwa turi kumwe na Dr. Mpunga Tarcisse, uyu akaba ari umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubuzima. Nyakubahwa, mwaba mutwumva? Murabona neza, ndabumva. None mwatubwira iyo nkuru y'urukingo rwa malaria mwayakiriye gute, kandi mukabihuza n'ingamba ko hari ingamba nyinshi zafashwe mu kurwanya indwara ya malaria mu Rwanda, ese kubona urukingo birongera iki mu rugamba rwo kurwanya indwara ya malaria?
murakoze ni intambwe ikomeye kandi ishimishije mu buvuzi cyane cyane guhangana n'indwara ya malaria. Malaria nk'uko mubizi ni indwara yibasira kandi yica abantu benshi mu bihugu byo munsi y'ubutayu bwa Sahara cyane cyane bihugu bya Afurika, yibasira cyane cyane abagore batwite n'abana bari munsi y'imyaka itanu. Urukingo rero rumaze igihe rukorerwa ubushakashatsi rugerageza ku bantu kandi rwagiye rukoreshwa mu bihugu byo muri Afurika cyane cyane. Nizera ko n'ibyavuyemo bigaragaza ko rishobora kugira akamaro mu kurwanya malaria. Ni urukingo rero rwakorewe ubushakashatsi ku bana bari munsi y'imyaka itanu, bivuze ko ni narwo niyo tangira gutangwa n'uwo ruzahabwa, ariko nanone ntabwo ruzakuraho izindi ingamba zisanzwe ziriho, kuko kugeza ubu ngubu rugaragaza ko rushobora kurinda abantu nibura ku kigero cya 70%. Ikindi ni uko rugabanya abana rwa malaria kuremba cyangwa ngo bajye no mu bitaro, bivuze ko n'impfu zigabanuka. Akaba rero ari imwe mu ngamba zizafasha izindi ngamba zisanzwe, bivuze ko ntabwo bizakuraho izindi ngamba zisanzwe zo kwirinda gukoresha inzitiramubu, gutera umuti mu nzu no mu bishanga ngo yongabanye umubu no kuvura, ariko ni inyongera cyane cyane ku bana kuko ni bakunze no kwibasirwa n'izi ndwara. None mwatubwira hari imishinga itandukanye ihari mu Rwanda, harimo no kubaka uruganda rukora inkingo. Ese abari isano byenda kugirana bibaye bifitanye se bizongera iki mu kurwanya indwara malaria ndetse n'izindi ndwara? Nibyo igiye kureba 50% y'abarwaye malaria igaragara mu bihugu byo muri Afurika cyane cyane, bivuze ko gukorera inkingo muri Afurika bizagira akamaro ibihugu bya Afurika kugira ngo bazibone zibagereho kandi zibahendukiye. Kimwe rero mu ruganda rw'uzakora inkingo mu Rwanda rwenda gukora rufite muri iyi minsi rushaka kugira ngo rukorere mu Rwanda rufatanye n'ibindi n'ikigo cya Bintech cyangwa gikora inkingo, uretse izindi nkingo zirimo za Covid n'urwa malaria rurimo. Twizera ko rero yari intambwe ishimishije ko urukingo rushobora kuba rwemeje rushobora no gutangira gukorerwa muri uruganda mu gihe rwaba rutangiye gukora umwaka utaha. Hari ubutumwa bwihariye wenda mwaha abaturage? Ubutumwa twaha abaturage ni uko ubuvuzi bagenda butera imbere n'ubushakashatsi bugera ku bisubizo byari bangamiye ubuzima bw'abantu, cyane cyane haboneka inkingo zifasha abantu kugira ngo birinde batararwara. Bivuze ko Abanyarwanda ntabwo urukingo rwatuma twirara, aho ruzatugeraho n'ubundi ntabwo zatuma dukuraho izindi ngamba zari zisanzweho gukomeza kwirinda malaria, dukaza ingamba zari zisanzwe kuko mu Rwanda rugeze ku gipimo cyiza cyo kugabanya abarwara malaria n'abayicwa na malaria, twazikomeza n'urukingo rwazaza rukaza rusanga duhagaze neza kugira ngo abana tuzabarinde, ariko ubwo n'ubushakashatsi buzakomeza gukorwa no ku bandi bakuze ngo zatanga ibisubizo ku bandi kugira ngo bafashe nabo kwirinda. Ariko nanone amahirwe yo gukorera inkingo mu Rwanda nayo ngira ngo ni kimwe abanyarwanda bakwishimira, ko nizamara neza ashobora kuzakorerwa mu Rwanda twazibona bitworoheye tukatuma n'ubwo bushakashatsi butera imbere muri Afurika. Murakoze. Turabashimiye cyane Dr. Impunga Tarcisse, umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubuzima. Murakoze namwe. Muyandi makuru twabateguriye, ihuriro ry'inzego zibanze mu muryango w'Afurika y'Iburasirazuba YARGA rirashimira u Rwanda nk'igihugu cy'intangarugero mu kwegereza abaturage ubuyobozi n'ubushobozi ndetse no gufasha iri huriro gukomeza ibikorwa byaryo mu gihe ibindi bihugu binyamuryango byaritereranye. Ni inkuru ya mugenzi wacu Dive Uwayo, murumva mu ijwi rya Kwizera John Patrick. Guhera tariki ya 4 z'uku kwezi kwa 10 mu Rwanda hateraniye inama y'ihuriro ry'inzego z'ibanze mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba, East Africa Local Government Association, YARGA. Umuyobozi ucyuye igihe w'iri huriro, Ghulam Hafiz Mukadam, avuga ko mu myaka itanu amaze kuri uyu mwanya, iyo u Rwanda rutitangirira ihuriro n'imirimo yaryo yashoboraga guhagarara. Navuga ko u Rwanda rwabaye umunyamuryango w'indashyikirwa mu buryo budasanzwe, kuko rwatubaye hafi rudufasha, kuko bita u Rwanda iri huriro rya YARGA ryari kuba ryarasenyutse kubera ibibazo bya mikoro. Guverinoma y'u Rwanda yakomeje kudufasha mu buryo bw'ubushobozi, ku buryo aho tugeze ubu niho heza YARGA igeze kuva yashingwa, kabone n'ubwo twanyuze mu bihe bigoye. Dr. Thomas Kuz, ambasaderi w'igihugu cy'Ubudage mu Rwanda, nk'umwe mu bafatanyabikorwa b'imena biri huriro,
we ashima aho Rwanda rugeze mu kwegereza abaturage ubuyobozi n'ubushobozi. Rwanda has made remarkable steps to enshrine the principles. Urwanda rwateye intambwe ikomeye mu ishyirwa mu bikorwa ry'amahame yo kwegereza ubuyobozi n'ubushobozi abaturage. Ishyirwaho ry'uburyo n'ingamba zo kwegereza ubuyobozi abaturage no kuzibubasha ni ikintu gikomeye cyagezweho. Uko kongera uruhare rw'umuturage mu bimukorerwa no mu bikorwa by'ubukungu n'imibereho myiza byatumye u Rwanda rutera imbere mu kwegereza serivisi rubanda ari nabo zishingiyeho. Kuba iyi nama ibaye mu gihe isihanganye n'icyorezo cya COVID-19 binatanga umukoro ku bayitabiriye wo gushaka ibisubizo by'uburyo abatuye aka karere bakongera guhahirana nka mbere y'iki cyorezo, nk'uko umunyabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu Dusengiyumva Samuel abivuga. Harimo kuganira cyane ku buryo kuzahura ubukungu bwashegeshwe na COVID, harimo kureba imbogamizi zishobora kuba zihari ku bihugu bitandukanye kugira ngo cyane abaturage baturi imipaka buriya bafite uburyo bagizweho ingaruka zihariye n'icyo kibazo mwari muvuze cy'uburyo ubucuruzi bwagiye buhinduka cyane ubucuruzi bwambukiranya imipaka. Mu biganiro rero biri kubera ahangaha harimo uburyo ibihugu bituranye tuzasangira amasomo abayo mu nzego z'ibanze, tuvuga abari muri za njyanama, abari muri za komite nyobozi zo mu turere twegereye imipaka, bakagaragaza uburyo dushobora kurushaho gufatanya bityo abaturage baturiye imipaka ariko n'ibihugu muri rusange bakabasha kubona ubucuruzi bworoherezwa binyuze muri ubwo bufatanye. Atangiza inama ku mugaragaro, Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney yagaragaje akamaro k'ibiganiro bizibandwaho. Discussions will be centered on localizing sustainable development goals in East Africa. Ibiganiro bizibanda cyane ku ntego z'iterambere rirambye muri Afurika y'Iburasirazuba, gushimangira ubufatanye n'ubunyamabanga bw'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba, iterambere ry'ubukungu muri Rwanda nk'umusimburo w'ubucuruzi mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba ndetse no mu karere muri rusange. Icyanyuma n'akamaro ko kwegereza ubuyobozi n'ubushobozi abaturage mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba n'ibikwiye kwitabwaho kurusha ibindi mu gihe kiri imbere. And the East African Local Government Forum Future Priorities and Perspectives. Iyi nama y'ihuriro ry'inzego z'ibanze mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba yatangiye ku wa mbere w'iki cyumweru, ikaba izasoza imirimo yayo ku wa gatanu w'iki cyumweru. Iribanda cyane ku ruhare rw'izo nzego mu gufasha uyu muryango kugera ku ntego zawo mu buryo bwihuse. Mu makuru yerekeranye n'ubuzima, impuguke mu birebana n'ubuvuzi zisanga imbaraga nyinshi leta yashyize mu buvuzi bw'icyorezo cya COVID-19 birimo n'umuti ugabanya ubukana bwayo ugura hafi miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda, ari kimwe mu byagize uruhare rukomeye mu kugabanya umubare w'abari guhitanwa n'icyo cyorezo. Bosco Kwizera afatanije na mugenzi wacu Eugene Ndayisaba. Bamwe mu baturiye ibitaro by'akarere ka Nyarugenge byakira abarwayi ba COVID-19 bavuga ko muri iyi minsi basigaye babona nta rujya n'uruza rw'imodoka zizanye abarwayi b'iki cyorezo ndetse n'abajya gufata imibiri y'ababo cyahitanye nk'uko byari bimeze muri umwaka hagati. Ubu abantu basigaye ari bake, shobora kumara nk'iminsi 2-3 nta modoka ihageze, nta bantu baje. Wenda ukajya kubona ukabona ni nk'imodoka imwe ije gutwara umuntu wo mu ntara waguye hano. Ni babiri, umwe cyangwa icyumweru kikarangira nta muntu uje. Icyo gihe byari bikomeye cyane ku buryo wabonaga hari nk'umunsi bazaga gutwara nk'abantu 10, kabona ambulance zitwara abapfuye, ziriya modoka nyine zitwara abapfuye zigenda zisimburana, kabona abantu baje gutwara ababo ugasanga ari ibintu bikomeye cyane. Ariko ugeranije ubu ngubu ubona ko hari ikintu cyakoretse muri rusange. Umuyobozi w'agateganyo w'abavura n'abunganira abavura mu bitaro by'akarere ka Nyarugenge byakira abarwayi ba COVID-19 Dr. Baswai Christine avuga ko umubare w'abarwayi bakira kuri ubu wagabanutse cyane. Abarwayi bari mu bitaro ntabwo ugereranyije nda no mu kwezi kwa gatandatu ubona ko imibare yagabanutse, kuko kwa aka kanya dufite abarwayi 22 ubu tuvugana. Imbembe muri bo ni abarwayi 4, ariko hakaba hari n'abandi barwayi baba barwaye nda batarembye ariko bafite nda COVID n'ubundi burwayi nabyo bituma baguma mu bitaro 18. Ukuriye itsinda rishinzwe ibijyanye n'imivuro y'abarwayi ba COVID-19 mu Rwanda Dr. Menas Nshashimana avuga ko iki cyorezo cyangiza imyanya y'ingenzi mu mubiri w'umuntu nk'ibihaha, umwijima, impyiko n'ubwonko, bigatuma serivisi z'ubuvuzi zihenda. Tuvuge nk'umurwayi uri kuri litiro 70 za oxygene buri munota nka Nyarugenge se cyangwa se Kibuye cyangwa Ibutare, yumva ko umunsi ujya kwira ugomba kumuvomera oxygene hafi litiro 100. Uyibuze arapfa.
ukabihozaho kugeza abashije gukira. Urumva ko ibyo byose rero bifite ikiguzi kiri hejuru cyane, ashobora kuba umwe, ashobora kuba babiri, ashobora kuba ijana nk'uko twabibonye, kuko iyo uvuze ngo treatment centers zari 20 zirenga, ni ukuvuga ko abarwayi barembye babaga ari benshi. Umuyobozi w'ikigo cya Kanyinya cyakiraga abarwayi ba COVID-19 ariko ubu kikaba cyarafunzwe. Dr. Cyprien Iradukunda avuga ko ubu hari gahunda yo kwegereza abaturage imiti igabanya ubukana bwa COVID-19 ikagera hirya no hino mu gihugu, kuko ariho hari abo ihitana muri iyi minsi. Ubu dufite center zitangiye imiti mu gihugu zitandukanye. Ejo bundi Byumba yaratangiye kuba center ikavaringa mu majyaruguru. Ubu ngubu tuvugana tujye no gutangiza Rwamagana naho hunganira ibitaro bya Kibungo. Ni muri urwo rwego rero turakora decentralization kugira ngo n'abari mu ntara kure ya miti nabo ikomeze bagereho. Kugira ngo umubare w'abahitanwa na COVID-19 ukomeze kugabanuka, Minisitiri w'Ubuzima Dr. Ngamije Daniel agira inama abanduye kwihutira kwivuza batararemba. Imiti ku muntu wanduye akana yarembye turamwakira mu bitaro. Dufite imiti dutanga yagerageza kumuramira cyane cyane ihageze ku gihe, ariko hari igihe hagera COVID musanga afite ubundi burwayi cyane cyane indwara diabete, umuvuduko w'amaraso, kanseri n'ibindi. Tugerageza gukora ibyo tugomba gukora. Iyo tugezeho kare hari abo tubasha kuramira, ariko hari igihe byanga kubera ko tumuha imiti inahenze, kuko dozi imwe ni hafi amadolari 200 ku muntu warembye. Twongereye duhaye abasirikari tukabamutera mu maraso kugira ngo turebe niba twamuramira. Ni ibintu n'umuntu uhenze cyane, ntabwo tubyishyuza, nta nubwo yabona ayo mafaranga, ari amafaranga menshi. Ariko twirinde kugera kuri icyo kigo aho abantu bakwandura bakanaremba bakaza kutugeraho bakeneye ko tubaha imiti ihenze cyane gutyo. Muri Afurika no hanze yayo, kuvura umurwayi wa COVID-19 bihenze inshuro nk'eshatu ugereranyije no kuvura indwara zidakira nk'umutima n'izindi. Gusa impuguke mu buvuzi zivuga ko gahunda yo gukurikirana abanduye COVID-19 bari mu rugo nayo yagabanyijeho ikiguzi inshuro 9 zose bagereranyije no kubitaho bari mu mavuriro. Kwizera Bosco, mu mujyi wa Kigali. Naho abakurikiranira hafi ibibazo byugarije umuryango nyarwanda muri iki gihe baravuga ko kubana k'umugore n'umugabo batarashyingiwe mu buryo bwemewe n'amategeko bigira ingaruka zikomeye zirimo no kwicana. Ibi rero biravugwa mu gihe ubushakashatsi bwa 5 ku mibereho y'ingo bagaragaje ko 34% by'abana batarashyingiwe. Inkuru twateguye na mugenzi wacu Karine Mutoni afatanije na Joseph Mushimire. Umubyeyi witwa Dukuzumuremyi Janvier utuye mu murenge wa Fumbwe ho mu karere ka Rwamagana avuga ko kuri ubu arera abana 5 wenyine nyuma y'uko umugabo babanaga amutaye akajya gusezerana imbere y'amategeko n'undi mugore mu minsi ishize. Aba bana uko ari 5 ni imbyare 3 kuko yabyaye impanga inshuro 2 arimo abafite imyaka 2. Nabanye na papa wabo gusa tubana mu buryo butemewe n'amategeko. Birangira rero aje kunta mu nzu yanaye mfite inda yaba ngaba y'amezi 6. Aba babiri b'impanga nibwo yagiye. Nisanga muri ubwo buzima rero bwo kubarera ngewe. Mburaho aba nagerageza no kumuhamagara kuri telefone ntanyite. Sibye aba batoya yasize nk'ifite mu nda nibatandikishije, ariko ngewe nka mama wabo narabandikishije nabiyanditseho ngenyine. Uyu mubyeyi avuga ko inshuro nyinshi yasabaga umugabo we ngo basezerane imbere y'amategeko ariko ntabyiteho. Kuba kuri ubu ariwe wita ku bana wenyine ngo bimugiraho ingaruka zikomeye, kuko se wabataye nta n'indezo atanga. Kuko aba bana ni Rwanda rw'ejo, nibo maboko y'igihugu cy'ejo hazaza. Nibyaye umwana ukamuta atarageza igihe cyo kwirera, sinatinya kuvuga ko ubumwishe, kuko twese tubaho kuko twariye. Kwimukana abana 5 buri munsi wasohowe mu nzu, buri munsi wasohowe mu nzu, nicyo kintu kiremereye umutima wanjye. Mfite ahomba. Nanjye nakoresha ubwenge bwanjye, nakoresha amaboko kuko ndayafite, nkarera aba bana. Komendemezo, umunyamategeko ushinzwe programu mu muryango Haguruka, avuga ko kenshi abantu baturuka mu miryango itarasezeranye mu buryo bwemewe n'amategeko usanga batandikwa no mu bitabo by'irangamimerere. Tubona cyane cyane ibibazo bikunda kugaragara ku bijyanye n'iyandikishwa ry'abana ndetse no kubabonera ibibatunga.
aho usanga abashakanye rimwe na rimwe kuko abana babatanditse ku mubyeyi ndavuga ise wabo bigorana cyane kuba nibibatunga nabyajya bicyane inyungu zibanze rezo gushyingirwa cyangwa se gusezerana imbere y'amategeko hari bwa burenganzira twavuga ku bana babakomokaho kubana babakomokaho bafite uburenganzira bwemererwa n'amategeko haba ari ubwo kuzungura ababyeyi igihe bazaba batakiriho abakora mu muryango wita ku iterambere ry'abagore n'uburenganzira bwabo bavuga ko abantu batarasezeranye mu buryo bwemewe n'amategeko akenshi biba intandaro y'amakimbirane akomeye n'ubwumvikane buke bahura bumva bakundanye ariko iyo bagize itandukana mu bitekerezo byabo wenda rwa rukundo rukagabanuka cyangwa rukanapfa rugashiraho abana nibo babigwa mu mbese kuko bakura badafite amahoro rimwe na rimwe ntibabone n'ibibakwiriye cyangwa n'ibyo bagenewe habamo n'isesagura ry'umutungo umugore akabura ijambo umugabo akifatira imyanzuro yo kugenda nk'uko muri iyi minsi mwabonaga ubwicanyi nk'abagore usanga bakora nko bari mu bucuruzi hari imiryango dufatanya dukorana dufasha ikora nk'ubucuruzi buciriritse bwambukiranye imipaka cyangwa n'ubundi bakorera mu gihugu iyo rero umugore ubaye muri uwo muryango atarasezeranye n'uwo babana agakenera kugira ngo n'urugero afate nk'amafaranga kuri banki kiba ikibazo kuko nta ngwate ashobora kubona ariko noneho na bwa burenganzira bwe kuri wa mutungo kiba ari ikibazo ku rundi ruhande abakora mu miryango ikorera ubuvugizi abagabo irangamimerere ndetse n'abaturage muri rusange bavuga ko nta mubyeyi ukwiye kwihuza inshingano ze za kibyeyi umugabo kubyara gufata inshingano zo kubyara kandi ntasezerane n'umugore we yarangiza agatabana agata n'umugore we abo bagabo tubita abagabo b'ibigwari n'abagabo bahunga inshingano zabo umugabo mbere yuko afata inshingano zo kubyara no gushaka agomba kuba yiyemeje kugira commitment cyangwa se responsibility igihe rero atazubahirije uwo mugabo twebwe tumufata ko yavuye mu cyiciro cy'abagabo yagiye mu cyiciro cy'abantu bari irresponsible bivuga ngo babana bavutse ku babyeyi bombi yaba se yabanyana bombi bafite uburenganzira bafite inshingano zo guha abana ibibatunga bakanabarera iyo rero umwe yateshutse ku nshingano ze n'ahandi uzasanga umuryango ufite ibibazo abana hari uburenganzira batabonye kuko hari umubyeyi umwe wateshutse ku nshingano ze ingaruka ahanini ziba ku bana nyine kubera baba bafitanye amakimbirane umugore n'umugabo barahimana mu kwaguhimana rero ni w'abana babigenderamo bakabaho nabi umunyamabanga uhoraho muri minisiteri y'uburinganire n'iterambere ry'umuryango ingabire asumuta avuga ko kubana abantu barasezeranye imbere y'amategeko ari bimwe mu bifasha kubaka umuryango utekanye n'ubwo ari byiza no ku gihugu kubera ko imibare y'irangamimerere ayo makuru y'irangamimerere ntago aba yuzuye kandi nimba amakuru y'irangamimerere atuzuye ku gihugu na ya planification ntabwo ishobora kugenda neza kubera yuko nimba wibeshya ko ufite ingo uyu mubare kandi hari uyu mubare hari abandi babana batarasezeranye kubera yuko mwirangamimerere handitse gusa aba bana barasezeranye iyo dufite imiryango myinshi cyangwa se ijana ku ijana yose ibana yarasezeranye n'amakimbirane aragabanuka ariko na bwa burenganzira bw'abana nabwo burubahirizwa ntabwo dushaka kubona abana benshi wenda mu muhanda kuko nk'iyo turebye nk'ikibazo cy'abana mu muhanda akenshi n'abana bakomoka muri ya miryango tumvikana tarasezeranye bisanya amakimbirane Mije Prof ivuga ko hari gahunda zo gushishikariza abagize umuryango kubana mu buryo bwemewe n'amategeko iyi ministeri ivuga ko ubushakashatsi bwa gatanu ku mibereho y'ingo mu Rwanda bwasohotse mu mpera z'umwaka wa 2018 bwagaragaje ko 34% by'ingo ziri mu Rwanda zibana batarasezeranye imbere y'amategeko mu mujyi wa Kigali izo ngo ni 42%, mu gihe mu cyaro ari 32%. Karine Mutoni, i Kigali.
Naho mu minsi mike iri imbere ihuriro ry'abanyarwanda kazi bari mu nteko ishinga amategeko FFRP rizatangira igikorwa rero cyo kwegera abaturage mu turere twose tw'igihugu ndetse no kuganira n'amatsinda anyuranye ku ngaruka za COVID-19 ku muryango muri rusange ndetse no ku iterambere ry'umugore by'umwihariko iterambere ry'umugore by'umwihariko ibi rero biri muri gahunda yo kuzuza inshingano zaryo zo guhagararira abaturage ndetse no kubakorera ubuvugizi ariko by'umwihariko biri muri gahunda yo kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'umugore wo mu cyaro wizihizwa ku itariki ya 15 za buri kwezi kwa 10 insanganyamatsiko y'uyu munsi u Rwanda ruzaba rwizihiza ku nshuro ya 24 igira iti Munyarwanda kazi guma ku ruhembe mu iterambere wirinde kandi uhangane n'ingaruka za COVID-19 Bamwe mu bagore bo mu cyaro bagaragaza ko nubwo ibintu bigenda bisubira mu buryo ariko mu gihe cya gahunda yaguma mu rugo batari borohewe na gato kwari bumeze nabi cyane kuko ntabwo umuntu yabashaga kuba yatirimuka nk'uko nguko nyine ngo agere ahantu yatemberera abone nk'akazi nk'aka none Imana igenge ndibikemurira nyine cyangwa se n'abantu tugenda tugerageza gufata ingamba zo kwirinda COVID-19 anako bimwe bigenda bicamo neza byagizeho ingaruka bitewe nuko nayashuraho nayicaga sinasubiyeyo ntibakoraga none se ubwo nimba warakoreraga muri Huye ntabwo byari byemeye kugira ngo uve muri Kamegeri uje muri Huye kandi ari muri muguma mu rugo muri Kamegeri hano muri studio za televiziyo Rwanda turi kumwe na mugenzi wacu Jeannette uwababyeyi Jeannette tugwaye ikaze none watubwira abagore bundi bo mu cyaro bagaragaza ko mu gihe cya COVID-19 bagiye bahura n'ikibazo cyo kubura imirimo ese ubundi abagore bahagaze gute mu bijyanye no kubona imirimo ndetse no kubasha kugera kuri serivisi z'imari murakoze cyane ubundi bari bamaze gutera imbere bitewe na gahunda guverinoma y'u Rwanda yagiye ifata byaba ari gahunda cyangwa se za politiki zigenda zishyirwaho ariko n'amategeko anyuranye yagiye atorwa avugururwa mu rwego rwo guha uburenganzira bungana umugore n'umugabo ihuriro Abanyarwandakazi bari mu nteko ishinga amategeko ryanabigezemo uruhare mu gutora nyine y'amategeko afasha umugore kugera kuri serivisi z'imari kugira uburenganzira ku mutungo ibiro byagiye bituma abagore bazamuka gusa haracyagaragara ibibazo binyuranye wenda muri rusange twavuga ko abagore mu cyaro 90% bafite uruhare mu kwinjiza amafaranga mu ngo. Ni ukuvuga ngo abo bagore 90% bari bafite uruhare mu kwinjiza amafaranga mu ngo bagizweho ingaruka zikomeye na COVID-19 cyane cyane igihe ibikorwa binyuranye byari byahagaze mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira. Hanyuma iyo turebye muri rusange dusanga abagore 55% bakoresha uburyo bwo guhererekanya amafaranga mu buryo bw'ikoranabuhanga mu gihe abagabo ari 62%. Hanyuma abagore 44% ku bagabo 54% bakaba babitse amafaranga muri banki cyangwa mu bindi bigo by'imari byemewe naho abagore 66% ugereranyije na 61% by'abagabo babika amafaranga mu buryo butizewe abagore 15% ugereranyije n'abagabo 11% baracyabika amafaranga mu rugo ibi ni bigaragazwa n'icyegeranyo cya Finscope cyangwa se kigaragaza uburyo abaturage bagerwaho na serivisi z'imari biragaragara yuko hakiri ikinyuranyo hagati y'abagore n'abagabo mu birebana no kugera kuri serivisi z'imari noneho twareba mu birebana no kubona umurimo dusanga umubare w'abagabo bitabiriye umurimo mu cyegeranyo cyangwa se muri raporo ku murimo ya 2022 bigaragara ko abagabo 64.4% aribo bitabiriye umurimo mu gihe abagore ari 47%. Iyo ni imirimo izwi kubera ko abagore benshi usanga bari mu mirimo itazwi cyangwa siriya yitwa secteur informel. Ibi rero byatumye n'ubundi mu gutakaza akazi nabo basubiye inyuma no vuga ngo niba ugereranyije n'abagabo n'ubundi bari hasi niba harabayeho ihungabana ry'umurimo abantu bose muri rusange bakagirwaho n'izo ngaruka ariko wa wundi wari uri hasi n'ubundi yakomeje kumanuka ibi rero byatumye n'umugore wo mu cyaro akenshi usanga bari muri cya cyiciro n'ubundi cy'imirimo itazwi cyangwa se itanditse nabo bagirwaho ingaruka kurushaho bituma na ya mibereho bari bamaze kugira izamuka ihungabana uri huriro rigiye kwegera mu gihe hizizwa uyu munsi ibyo bizafasha iki bizafasha kuba abagize ihuriro bazabakorera ubuvugizi ihuriro FFRP kimwe n'andi mahuriro ari mu nteko ishinga amategeko agizwe n'abadepite nyine n'abasenateri inshingano y'umwihariko cyangwa se yibanze y'inteko ishinga amategeko
no guhagararira no gukorera ubuvugizi abaturage byabari mu mategeko batora ndetse no kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma. Ibyo byose bikorwa mu izina ry'abaturage. Urumva jeneralise kuba bagiye kubegera bizabafasha iki? Abadepite n'abasenateri bagize FRP bazabasha kuganira n'abaturage ko bizakorwa mu buryo bw'ibiganiro, haba ari ibiganiro mu matsinda, haba ari ibiganiro kubavuga rikumvikana ndetse n'abagore babashije gusohoka muri bibazo cyangwa se babashije guhangana mu buryo bw'umwihariko n'ingaruka za COVID-19 batange ubuhamya. Ibi rero bizafasha abandi bagore nabo kumva yuko hakiri amahirwe kuba basohoka muri ibyo bibazo bahuye nabyo. Ariko naho bidashoboka, inteko ishinga amategeko binyuze muri iri huriro nyine bazabakorera ubuvugizi. Nibyo perezida w'iri huriro ni depite Mukeshimana Chantal agarukaho. Nugukomeza kumwibakamo icyizere kuko arashoboye kandi aho bishoboka n'ubuvugizi nk'uko inteko ishinga amategeko n'ubundi muri kwa kugenzura no kumenya ikorwa bya guverinoma habamo ubuvugizi. Aho bishoboka n'ukubakorera ubuvugizi ni muri ayo mahirwe tuzagira kugirana ibiganiro n'abayobozi batandukanye no kureba abagore babashije kubyitwaramo neza mu batumirwa. Harimo abagore ibyiciro bitandukanye, harimo abavuga rikumvikana ndetse harimo n'abagore babashije guhangana n'izo ngaruka bakabasha kubyitwaramo bakabisohokamo. Muri ibyo biganiro rero hazabamo guhana ubuhamya, abagore batanga ubuhamya bw'uko bataheranywe n'icyorezo cya COVID, bataheranywe n'iyo guma mu rugo nk'abantu bafite inshingano zo gukomeza kwita ku muryango, hanyuma habeho no gukomeza kuba kuganira nabo umuntu abumvisha yuko ubwo bashoboye kandi dufite n'amahirwe kubyaza umusaruro amahirwe dufite nk'igihugu, yuko dufite igihugu cyita ku baturage kireberera abanyarwanda kandi kibari hafi. Jari twatubwirira tugana ku musozo, ese nyuma yaho hazakurikiraho iki? Ikizakurikira nuko ubu abagize ihuriro FFLP birumvikana ko bazagenda bigabanya mu matsinda, ko bazajya mu turere twose tw'igihugu bazagenda bigabanya mu matsinda rero kugira ngo bagere hose kandi mu buryo bwihuse. Rero nyuma yaho hazakorwa ni nko guhuriza hamwe ibyo bagiye babona hirya no hino cyangwa se byavuye mu biganiro bakore raporo. Iyo raporo ishyikirizwa biro y'umutwe w'abadepite nk'uko biteganywa n'itegeko ngenga rigena imikorere y'umutwe w'abadepite. Biro y'umutwe w'abadepite isuzuma ya raporo niyigena niba ishobora kuza mu nteko rusange kugira ngo iganirweho, habe hanafatwa imyanzuro igezwe kuri guverinoma. Ariko bashobora no kubonamo nk'ibibazo byihariye bikeneye irindi sesengura ryihariye bishobora gushyikirizwa komisiyo mu nteko ishinga amategeko. Habamo za komisiyo zihoraho, komisiyo zihoraho rero imwe muri yo cyangwa se zinyuranye bitewe n'ikibazo cyagaragaye cyihariye bashobora kuyishyikiriza ikibazo kugira ngo igicukumbure n'ubundi. Twibutse yuko FFLP cyangwa se n'andi mahuriro abahuriye ku mitwe yombi yaba umutwe w'abadepite ndetse na sena bivuze ko bizagezwa kuri biro za buri mutwe mu buryo butandukanye.